Haleluya. Amen. Nimba nta bihamya ufite nyine ntabwo wowe biremeye, ariko twebwe byaremeye, twarabibonye. Haleluya. Amen. Nta muhombyi uzahomba muri Yesu. Haleluya. Wizeye umugabo ukomeye, wizeye umugabo ufite imbaraga, ni ukuri ntabwo uzigera ukorwa n'isoni. Ngo muri Yesu biremera, ibibazo bigashira. Muri Yesu biremera. Haleluya. Amina. Ubukwe bukaba muri Yesu biremera, urugo rugakomera muri Yesu biremera. Yesu nashimwe. Amen. Muri Yesu biremera, ngo biremera, muri Yesu biremera. Imana ishimwe cyane, Imana ibagirire neza. Amen. Kandi Imana ibanezererwe muri uyu mugoroba. Nkeneye ngo ubohore umutima wawe. Haleluya. Nkeneye ngo ubohore umutima wawe, nubwo umaze iminsi ukesha ijoro nta kintu uri kubona. Haleluya. Amen. Nubwo umaze iminsi ubona byanze, nubwo ubona iminsi ubona bikomeye, humura, muri Yesu bigize ute? Iremera. Biremera. Yesu yageze kwa Simoni aramubwira ngo naga inshundura, nawe aravuga ngo kubera ko atari mama ubivuze, kubera ko atari ya miryango ibivuze, akaba ari wowe ubivuze. Haleluya. Amen. Nanjye ndazinaga. Yego. Kwizera. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Abantu bamaze iminsi bakubona, urumva bakagufataho ijambo, abandi bakivugira amagambo bishakiye, kubera ko nta makuru bafite. Haleluya. Amen. Nta makuru bafite y'icyo Imana yakuvuzeho, nta makuru namwe bafite. Haleluya. Amen. Umunsi byemeye bazatangara, umunsi byemeye bazaceceka, umunsi byemeye bazavuga ngo ni Yesu ubikoze. Haleluya. Amen. Ubona ko usenga bakakwita umusazi, ntubona ko usenga akavuga ati ariko se nawe wabaye injiji nka ba barokore? Haleluya. Amen. Ariko Imana neza, umva, bazakwingingira kugusura. Haleluya. Ariko se ngo ko twafatanyije gusenga koko, ngo ni ukuri naragusengeye inosa, ngo muri cya kibazo wari urimo burya cyarambabaje, ngo byatumye ngusengera. Haleluya. Amen. Hey, bazabikubwira. Haleluya. Wa mukobwa akoze se ngo ni ukuri pe, ngo nahoraga ngo bimbabaje, ngo nkabwira Imana, kandi watambuka akavuga ngo reba uko kigenda, uriya wamuroze ntiyakarabye. Haleluya. Amen. Ariko reka nkubwire, umunsi Yesu yahageze bizamenyekana. Umunsi Yesu yahageze, ya matangazo bakumanikira yose Imana yacu izayamanura. Haleluya. Amen. Imana yacu izayatesha agaciro, bazahindura amagambo. Ndagira ngo mbabwire ko ba bandi babavuga muri bya bigeragezo nibo bagaruka bakabavuga no mu bisubizo, bakagenda babwira abantu, murabizi ukuntu Imana yamugiriye neza. Haleluya. Amen. Kubera ko byemeye sha. Yesu nashimwe. Amen. Kubera ko byemeye nyine, barakuvugaga, banakubona uje kubasura, urumva inkono bakaba baziteretse, nimwarure ataragenda, atarava ahangaha, urumva. Ariko nibo bazagenda bavuga ngo burya afite ibiryo. Haleluya. Amen. Ati nimba ukumbuye inyama rwose uzajya kumureba, kubera ko ibiryo arabifite. Yesu nashimwe. Amen. Imana rero itugirire neza muri uyu mugoroba, tugiye kunaga inshundura zacu. Amen. Muri uyu mugoroba tumaze igihe kinini tunaga inshundura ntibikunde, tunaga inshundura ntihagire ikintu kigaragara, tunaga inshundura. Bigakomeza bigakomera. Ariko muri uyu mugoroba, kubera ko Imana yavuganye nanjye ikambwira ko abantu bababaye, bafite ibikomere, bafite ibisebe, nubwo uri kubabona bagenda, nubwo uri kubabona baseka, nyamara hari ibyo baburiye igisubizo. Nubwo babiburiye igisubizo, Yesu araje gutanga. Amena. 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 Muri uyu mugoroba tugiye kunaga inshundura zacu, kuko ari Imana yabitwemereye, kuko ari Imana yabitwemereye. Nunaga inshundura zawe, ku burwayi wari ufite buragenda. Nunaga inshundura zawe, ku gisuzuguro wari ufite kiravaho. Haleluya. Amena. Ikivaho abantu baratangara. Imana igutangaze muri uyu mugoroba. Haleluya. Amen. Imana ikugarukeho muri uyu mugoroba. Imana ikugirire neza. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Imana ni iyacu. Yesu nashimwe. Reka gucogora, reka kubabara, reka kurambirwa. Nta kizabuza Abayuda gutabara. Haleluya. Abazi Imana yabo ngo bazakomera, kandi nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Haleluya. Amena. Haleluya. Ababyumva neza, haleluya. Amena. Ariko tujye tuvuga, tujye turi imbere y'Imana, tujye tunezerwa. Haleluya. Reka kurakarira ikibazo. Yesu nashimwe. Waje imbere y'Imana irebera hose icyarimwe. Izere ko ikibazo cyawe Imana yakibonye.